Dutangiranye mu gafilime gashyashya aka ngaka kakaba karimo abarozikazi batatu, abana b'abakobwa batoya basa nkaho baje kuri misiyo idasanzwe. Aha ngaha baratwereka uwa mbere araje, ari kurangaguza hirya no hino, bisa nkaho ari ahantu mu gashyamba, hari ibintu afite ku mazuru, mu mutwe ndetse no mu matwi, atangira kubikuraho. Abanza gukuraho ibyari biri ku mazuru, ahita akuraho n'ibyari biri mu matwi, akuramo akambere, akuramo n'akandi ka kabiri, ariko areba hirya no hino. Arangije arahumiriza, azunguza umutwe, ako kanya bahita bakwereka amajije guhinduka, yambaye ikanzu nziza, umukobwa mwiza rwose. Uyu nguyu bakaba bamwita Betty. Arangije ahita ashyira isakoshi ku rutugu, aratambuka. Yamaze guhinduka, nta n'umuntu wamumenya, ntabwo wamenya ko ari umurozikazi. Arangije ahagarara ku muhanda, hari umwana w'umusore uri gutambuka, areba uwo mukobwa mwiza aramurangarira, asa nkaho agaruka inyuma, arangije aribaza ati: "Ese uriya mukobwa mwiza kutya yabaga muri karitsiye yacu?" Aratambuka aza amusanga, arimo kuza amusanga agenda akanda kuri telefone yiyemeye cyane. Umwana w'umukobwa nawe akomeza guhagarara aho ngaho, arangije ati: "Bite madamaze, umukobwa mwiza, bite byawe?" Umwana w'umukobwa aramureba ati: "Hi." Ati: "Ese umerewe gute, umeze neza?" Ati: "Nari nciye hariya ndakubona, ndeba ukuntu izuba ryakurasheho, uri mwiza pe." Arangije akomeza kumutomagiza, amubwira amagambo meza, umukobwa akajya amureba agaseka. Arangije aramubwira ati: "Nashakaga kukuvugisha." Umukobwa nawe ati: "Eee, ni byiza." Arambwira ati: "Ese wansuhuje nimba nta kibazo, nkora mu ntoki nabyo byanshimisha." Aramusuhuza, amaze kumusuhuza aramubwira ati: "Njyewe nitwa Betty." Undi nawe aramubwira ati: "Yego, ufite izina ryiza, nishimiye kukumenya kandi ndabyishimiye cyane, nawe ndagushimiye, uri umukobwa mwiza cyane, umuntu wese wanyuze hariya nizeye ko yakubonye, yanejejwe n'ubwiza bwawe." Bakomeza guseka, umukobwa aramubwira ati: "Urakoze cyane kumbwira ko ndi mwiza." Umusore ati: "Ese hari ikibazo umpaye nimero yawe nkaza kuguhamagara nyuma?" Umukobwa arahindukira areba umusore, areba na telefone, ati: "Okay, nta kibazo, noneho zana nguhe nimero yanjye." Umuhungu aramushimira: "Turakoze cyane, nishimiye ko ugiye kumpa nimero yawe, kandi nakunze n'ijwi ryawe, nakunze ukuntu uvuga." Ati: "Nimero yanjye ni iyi ngiyi." Arangije amuhereza telefone. Amaze kuyimuhereza, umusore aramubwira ati: "Ndaza kuguhamagara, ndaza kuguhamagara." Umukobwa ati: "Se urampamagara ryari?" Umuhungu ati: "Ndaza kuguhamagara nka nyuma y'iminota 30." Ati: "Okay, bye, noneho nta kibazo." Ati: "Tubonane mu kanya kuri telefone." Umukobwa ati: "Nta kibazo." Umuhungu afata inzira, amaze gusezera umwana w'umukobwa aragenda. Umukobwa akubita agatwenge, araseka cyane, akomeza kumusezera amubwira ngo: "Bye bye." Ako kanya ahita arakara, isura ihita ihinduka. Umuhungu nawe uko arimo kugenda arenga yishimye, bamuhaye nimero, rega imibare 10 ntawe idashimisha. Ako kanya umwana w'umukobwa yahise arakara, bahita batwereka muri ka gashyamba yaturutsemo harimo guturukamo undi mwana w'umukobwa mwiza cyane, nawe uko aje ni uko nguko, bya bintu Betty yari afite mu mazuru nawe arabifite ndetse no mu matwi. Araranganya amaso hirya no hino, arakebaguzwa, arangije arahumeka, asohora umwuka, ahita yikora mu matwi, akuramo utwa mbere. No mu mazuru akuramo utundi. Amaze kudukuramo, nawe azunguza umutwe nk'uwa mbere, ahita avamo umukobwa mwiza cyane, usa neza, ufite uburanga, yambara neza. Amaze kwambara neza, aratambuka, nawe afata umuhanda gutyo. Nyuma yaho batwereka wa musore wahuye na Betty yicaye ahantu ku kabotike ku muhanda, yatse fanta ya Coca ndetse n'umugati, atangira kwirira. Amajije gutangira, batwereka ari gupfundura umugati, arapfundura, atangira kwirira, nta kibazo umwana w'umuhungu yifitiye. Ako kanya bahita batwereka nanone muri ka gashyamba hari undi wa gatatu urimo guturukayo, nawe afite nk'ibyo bagenzi be ba mbere bari bafite, atangira kubikuramo nk'uko bagenzi be nabo bagiye babikuramo mu mazuru, ariko anararanganya amaso areba hirya no hino, atangira no gukuramo n'ibyo mu matwi. Amaze kubikuramo byose, nawe arizunguza nk'aba bandi bose, ahita ahinduka nawe umukobwa mwiza cyane. Abakobwa baje we, baje, ntabwo muri bubacike mwa basore mwe. Arangije nta kindi yakoze, nawe yaratambutse, atera intambwe yerekeza umuhanda. Wa musore arimo aranywa, hari uwaje aramukomanga. Agihindukira akireba, yarikanze kuko ntabwo yatekereza Betty yaba yamukurikiye ku rwego rwo kumusanga n'aho yari ari. Yaje arakaye cyane, ati: "Wambwiye ngo ugiye kumuhamagara."